Ori was. Fanti la mimi. Era ai mukabari muri. Mundo nago ari mukabari ngo. Iyi manuka yabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa kane, tariki 13 z'ukwa kane 2023, ayo no modoka ya Yutongo. Yari mfite plaque RAM 6660E ikora akazi ko gutwara abagenzi mu buryo bwa rusange, ikora muri kampani ya Jolly Transport. Yari irimo kwerekeza Nyacyonga igeze mu gasantere ka Karuruma, ishoreranye na moto ya TVC 125 ifite plaque RH 382A. Akayikubita moto ikinjira munsi y'imodoka, kubw'amahirwe umumotari wari uyitwaye ntatakariza ubuzima. Ababonye iby'iyi mpanuka batangaza ko ahanini impanuka nk'izi zikorwa n'izi modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange ziterwa n'umunaniro ukabije, ngo bitewe n'uko bakoreshwa amasaha y'umurengera bakagira ikiruhuko gitoya. Ntago basinzira nibaryama, batahabwije bakazinduka nta gusinzira ngo baruhuke. Impanuka rero uyu ashashoreranye n'umumotari. Umumotari yari imbere ye, amukura mu ruhande rwo hepfo amusunika amuzana hano haruguru. Moto yari iri munsi y'imodoka, bari bashoreranye bajya mu cyorekezo kimwe. Uri mu makosa n'uyu utwaye ino modoka, kuko moto yari iri no munsi y'imodoka, gutya ntago yabashije gukontorora ngo abashe kumureba, kuko yamugonze guhera hirya araza amukurubana amuta hano haruguru y'umuhanda. Urebye te shoferi hari igihe yari ari kuri telefone, kuko ntago kontorora yari afite, kuko yamukuye pfiriya mu ruhande rwo hepfo. Shoferi hari ibintu bibiri yaba yakoreshejemo kimwe, niba atarasinzira ari kuri fone, kuko ntago wagwa ngo umuntu umuturutse inyuma narangiza avuga ngo wowe motari ngo wajyagahe. Nese ugabaza umuntu ngo wajyagahe kandi wamugonze, uvuze ko nyine ntago wabonaga aho uri kujya nyine, kuko iyo waba ufite ahantu uri kujya wari kuvuga ati gihe yankatanye cyangwa se nda ni impanuka ibaye, nawe ukavugisha ukuri. Rega natwe muhanda bituma baratugonga. Ese abana ntari umunyonzi ntibibona? Impanuka nzibona buri munsi, ariko kuba shoferi utwaye n'imodoka abwira motari ngo we wajyagahe, bigaragare ko ibyo yakoraga atabizi rero nawe. Ntabyaze rwose. Ese ubwo wavuga ngo wabaza motari umugonze ngo wajyagahe? Ubwo se urumva kuko yari ari mu kazi, yari yasinziriye nyine. Ntabwo ikosa narishyira kuri motari, ntabwo umurengera kuko nanjye ni umumotari, kuko bose bari bari mu cyerekezo kimwe. Kandi ikigaragara cy'uburyo impanuka yabaye, umushoferi yasunitse motari, ariko byabayeho kubw'amakosa y'umushoferi. Abashoferi ntabwo basinzira, barakora bakananirwa. Nibavuye mu kazi saa sita z'ijoro, akenshi duhura bava mu kazi saa sita, saa cyenda basubiye mu kazi, urumva aryamye amasaha atatu. Amasaha atatu mu minsi ine babaha buri munsi umunaniro, ntabwo wabura gusinzira. Bagakwiye kuvugana na ba nyir'amakampani ba nyir'izi modoka, byibuze umushoferi bakamuha iminsi ntirenga itatu, kandi nabwo amasaha yo gutaha agatakare, akaruhuka agasubira mu kazi yaruhutse. Umushoferi arutwaye ino modoka ya Jolly Transport yirinze kugira icyo adutangariza, mu gihe uyu wari utwaye moto avuga ko byanze bikunze uyu mushoferi yamugonze yasinziriye cyangwa se yari kuri telefone. Mpanuka ujya mushoferi w'imodoka yari ari inyuma yanjye, ndi mu mukono wanjye, acagoma satira asanga iyondi acankurayo, nca ndasimbuka mbanza kuno kuboko ubona kwavunitse, aca atwara imoto. Yari munsi y'imodoka, imoto niho bayikuye, n'abapolisi baje basanga ari mwiri. Baranamubaza ati wowe kugira usanga umuntu iyo yibereye kugira ubwo ari moto hariya wari wasinze cyangwa wari usinzire cyangwa uri kuri telefone, abuze ikintu avuga, ahubwo aravuga ati ngiye sinari nzi ati sinzi ahantu umumotari ari karajya. Ukurikije uko impanuka igenze, ukeka byaba bitewe n'iki? N'uburangare hagati yo gusinzira no kuri telefone. Ku ruhande rwa polisi batangaza ko bakirimo gukora iperereza kugira ngo hamenyekane icyaba cyateye impanuka, mu gihe ubuyobozi bwa Jolly Transport ku murongo wa telefone twavuganye na Inosa akavuga ko icyiza twakabaye turindira polisi ikagaragaza ibyavuye mu iperereza, naho ku kijyanye n'umunaniro ibi byabitera utwatsi. Twanumva twamaze tugategereza tukareba icyo polisi itangaza, tukamenya icyateye impanuka, hanyuma tukamenya kubona gukora assessment y'ibyo bibazo ufite.
kuba abaturage bavuga ko izimpanuka ziba hani bitewe no kuba abashoferi bashobora kuba bananiwe se byo murabyemera bwo abashoferi bakora gute mu rwego rwo kwirinda uwo munaniro wateza izo mpanuka oyo ntabwo ari byo rwose abashoferi dufite abashoferi basimburana yego kandi bakora amasaha make ashoboka ku buryo tutavuga yuko kugeza ubu ngubu ariyo cyaba cyateye impanuka amasaha ubwo barangahe ku buryo twakumva ko nta munaniro urimo kugera tubwe ko ari mentalivare yo kuba umushoferi yaba yaruhutse bihagije ubundi tuvuga yuko nibura imodoka ebyiri ziba zifite abashoferi batatu kuvuga yuko rero imodoka ebyiri minimum zifite abashoferi maximum zifite abashoferi batatu si ukuvuga yuko umushoferi ashobora kuvuga bakora amasaha menshi ikindi cya kabiri dukora kuvana mu gitondo imodoka nijoro zigaparika nta modoka rero zirara zigenda ku buryo wavuga yuko bakora amasaha menshi rwose arenze ayo bakabaye bakora gereranya niba imodoka itangira akazi mu gitondo igasoza akazi nimugoroba nawe akaba amasaha umushoferi akora ukurikije ubwiyongere bw'impanuka ziba umunsi ku wundi ndetse zikanahitana ubuzima bw'abamwe mu baturage nawe atinya kuvuga ko aba baturage ibyo batangaje ari ukuri kuko aba bashoferi bakoreshwa amasaha y'umurengera bitewe n'amasaha babyukira bajya gutwara abagenzi bagataha ikindi gicuku ikindi umushoferi akaba ategetswe gutwara imodoka mu gihe kingana n'iminsi itatu akaruhuka umunsi umwe ibyo bavuga ko iki kiruhuko kidakwiriye cyakabaye cyongerwa mu rwego rwo kwirinda uyu munaniro uteza impanuka za hato na hato BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi. Iminsi 45 irashize umuturage witwa Shiro Augustin utuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi agonzwe n'imodoka mu bwoko bwa Toyota Prado ifite ibirango bya RAA 079 ya kuri ubu akaba yarabuze ubuvuzi nk'uko asobanura uko byagenze kugera gashobore kuba yagongwa n'iyi modoka ndetse ashobora no kuba yabura ubuvuzi ubwo hari mu gitondo cyo ku cyumweru ku itariki 12 nibwo navuye mu rugo nje mu gacinjiro niho nkorera ubwo naje kubona karaka kambuka kajya kuri etegisirwa ndimo ngaruka nambukiranya umuhanda nibwo umushoferi yahitaga ngonga kuno kuguru kwanjye abaturage bari bahari nibo bahamagaye polisi irahagera ihageze bayitekereza ibigenze imodoka ihise yiruka kuba naravuzwa nuko nta bushobozi ifite urasaba ikintu ubikintu saba muri rusange nuko wenda nakorerwa nk'ubufasha abona uburyo mvuzwa umupolisi yombi mubwiye ambwira yuko hamagara nyiri modokari nta nimero ze za telefone ntizicemo nkamubaza nimba hari ubundi bufasha wenda yankorera kugira ngo mbashe kuba nabona uko navuzwa akambwira ngo nzajye muhamagara kuri telefone kujya kuri polisi ngo mba ndi kumutera pulisha umwe mu bavandimwe be nabakomeza asaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego zirebwa n'iki kibazo mu maguru mashya umuvandimwe akabona ubuvuzi maze ibindi bikazakurikiranwa nyuma murakoze cyane yahantu mera mvuga ko yarenganye akimara gukora impanuka nago nabimenye mu nyuma ariko ambwira ko ari kujya kuri polisi kubonana n'umupolisi nyine wakurikiranye ibya dosiye ye ariko ibisubizo yambwiraga umupolisi yamuhaye cyane numvise bisa nkaho ari nko gukwepa ikibazo kuko ntekereje neza sinumva ukuntu umupolisi yabwira umuntu wakoze impanuka ngo nyiri imodoka ngo ntabwo ngashobora ngo kwitaba telefone kandi imodoka ari ifite ibirango nkeka ko icyaba kibyihisha inyuma ari nko gushaka wenda gupfukirana urwo rubanza cyo dusaba muri rusange ukuguru kwe nkuko mwakubonye kurakabije cyane kandi nta buvuzi ntaki turasaba ko yabona ubuvuzi nyuma yo kubona ubuvuzi dosiye ikabyutswa igakurikiranwa agakurikizwa icy'amategeko ateganya ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni tweze tuvugana n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene maze abasaba kuba akagombye kuba baza kugira ngo ashobore kuba yakurikirana iby'iki kibazo cyabo mu maguru mashya none se ko numva muri kumwe yaje nibura kureba diretero aksida kuhaza no kubonana diretero aksida ni ibintu bibiri bitandukanye diretero aksida bamurebye ko ari uyobora ndirenganya Daniyeli none se Remi muhe telefone zanjye aze hano muhuze na Daniyeli ni kenshi na kenshi akomeje kugenda agaragara bamwe mu baturage bakomeje kugenda bakora impanuka ntizibahitane gusa ikijyanye no kubona indishyi kikaba gikomeje kugenda kirushaho kuba ingora abahizi Remi Ngabonziza BTN TV mu mujyi wa Kigali.
Ni ikibazo cy'umuhanda wangiritse abaturage batuye mu murenge wa Ndego akarere ka Kayonza bakomeje kugaragaza ko kibabangamiye dore ko bari biteze ku muhanda wa kaburimbo wakozwe uturutse mu murenge wa Kabarondo wari kuzakomeza nabo ukabageraho ariko ugeze hagati urahagarara aho bahera basaba ko nabo bafashwa uyu muhanda ugakorwa kuko ubangamiye imigenderanire n'iterambere ryabo uruhande rutoya ariko nibura n'urwasigaye yaba barudukoreraga uzikuza uturuka Kabarondo cyangwa uturutse n'ujya Kabarondo kugera inanga uko aryama nkatwe bakuze aryama kubera moto iba yaguceka guhira bagenda baceka mu bibuye umuntu zo mu binogo rwose batugiriye neza bakarangira ubundi rero ubundi imbere hose na niri itarageramo twari dufite ibibazo cyane kuzenguruka za cyarubari ariko ubu ngubu umuntu arakubwira ati ndi Kabarondo ndaje nk'uko turiho tuganira bajya kubona ukabona umuti kugezeho minota 30 yonyine ubugeze ahangaha ubu rero ni ukuvuga ngo naho baharangije na 20 gusa mwajya muvugana n'umuntu uri Kabarondo agasanga umaze no kutaramara no kumwitegura nkuko batangiye kuwukora batuzanira iyo kaburimbo aho byagereye naho hasigaye ni ukuri ntago kuri moto yo kugira cyangwa imodoka ugira abaye ivumbi kubera ko haba hahabangamye ukumva hagaguceka n'wenda harimo n'ababyeyi nta migongo ugasanga biragoranye kugira ngo wenda aho hantu uzahagere kandi bikanatinza n'umwete w'umuntu utwaye imodoka cyangwa moto ugasanga biramwangamiye ubwo bwose mudukore ubuvugizi rwose uwo muhanda bawukore tujye tubona ukuntu tujya twihuta iterambere mu kumenya byinshi kuri iki kibazo n'impamvu uyu muhanda utakomeje ngo ukorwe nk'uko abo baturage bari babyiteze ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Kayonza Nyemazi John Bosco yavuze ko ibyakozwe bijyanye n'ingengo y'imari bafite hakaba hagishakwa indi mu gihe cya vuba nawo ukazaba wakozwe avuga yuko hari imihanda yakozwe y'igitaka bitatamaka igera ku birometero 293 hari imihanda buri mwaka nk'iyo dufite muri VUP iza igikorwa byo bita expanded public works ikorwa mu n'abaturage tuvugura iyo mihanda ijya mu byaro so icyo twavuga rero ntabwo iyi gahunda yigeze ihagarara ahubwo nanone bijyana n'ingengo y'imari ibimaze gukorwa irahari kandi abaturage baranabyishimira ahubwo no gukomeza kureba uko ingengo y'imari ikomeza kuboneka kugira ngo nahasigaye naho hakorwe kuko dufite gahunda irimo gushyirwa mu bikorwa kandi ikomeza rero ntabwo twavuga ko bitangaje kandi turimo kubona hari n'ibindi kimwe mu giteye impungenge abaturage kikaba ari uko uyu muhanda wakozwe uturutse Kabarondo bizeye ko nabo uzabageraho wagera kuri parike y'Akagera ntukomeze gukorwa nyamara bari basezeranyijwe ko nabo uzabageraho Fulgence Mubashankwaya BTN TV mu murenge wa Ndego ho mu karere ka Kayonza.